Njye ntabwo nkwiye kumenya ko uruzi ko uri umukarani kuko wanyikorera ibintu. Kiwerewere gusa. Eh, Umva rero nkwerekesha. Ako karani. Umva, buretse, genda gake. Ah, no. Umva, ni akazi kose waba ukora ntabwo gatumwa ko uvuga ko wanga. Uri umukarani ku rwego gukoresha. Eh, ndi umukarani. Ndi boss. Eh. We. Eh, witwa Kabera uramuzi? Kabera ni umuvugizi wacu. Eh, so muzi se? Umuvugizi w'igihugu. Eh, Eh. buriya rero ni mukuru wanje. None ahora n'ibi ngibi. Eh, Eh? ibyo gusa. Njye nagukoresheje. Eh. Wari mukuru wawe. Eh. Ntabwo bivana wikora. Wagakwiye guhita unishyura ukimwumva. Ntabwo uzi ngo mudugudu w'ahangaha simuzi? Ubwo mudugudu si mudugudu w'icyo bivuze iki? Njye nagukoresheje. Urabona ngo urankoresha. Ako abakarani babaye. Ntabwo najya munsi y'ibihumbi 50. Ibyo nibyo wivugira. Ah, we. Ibyo wivugira, genda wowe. Allô? Yes, mudugudu. Hamagara si iki? Eh, nitwa Mitutsu, wa muvandimwe wakwimuye ushize. Urashize none. Eh, wa muhungu wawe. Umusego n'intebe 500 uraya. Udasibaye mwima. Eh, za Tanzania aho bita bita mu mujyi. Eh. Hari abakarani. Eh, hafi na Zanzibar. Eh. Niyo mpamvu ibintu byanjye byari bifite icyizere. Cyane, buriya njye niya buri isoko rya Nyarugenge abakarani bose Noneho nibo bayoboye. Uza kuzigira ngo Uze gukura mu mwobo yaguyemo. Mfite agahumbi hano, wenda ntacyo. Eh, agaki? 1000. Kijyanye n'utuzi ugiye gukoresha iki? Oya, ngize ndakwishyura. 1000. None se. Bo njyewe rero nyine ibintu byawe biba byagiye ku mutwe, hanyuma noneho no gufata kijyanye no gufata amaboko nkayabarira 15, ubwo ni 30 Ntabwo na 5. ntabwo nkoresha gutya. Kijyanye n'amaguru. Ntabwo nkoresha gutya. Genda gake, kijyanye n'amaguru yo ntabwo ari menshi. Ikirenga cyari gukoresha. Njya nzibarira 10,000, amaguru kugenda ni 10,000. Ntabwo ibyo nabi. Mudugudu rero. Yego. Urabizi ko ari njye biva kwanjye. Ndabizi Urabizi cyane. ko ari Ndabizi cyane. njyewe ufite imbaraga muri kino gihugu. Ndabizi. Wikorera ibintu n'ibintu. Ka kabati bimuye. N'imodoka ndagiye. Ka kabati bimuye. Eh. Aho gateretse. Eh. Nta muntu wakanyeganyeza. Nanone Ntabwo bivuga ko ndamwimuye rero mu kwe Kimisagara. Hey, kunywa imisego. Kimisagara Katabaro. Ko avuye kure. Urumva mugeze hano. Ko avuye kure. Ari kumwereza 1000. Eh, ugiye kunyura. Ibyo bintu None se urumva ari ibyo. Urabona, uyu mugore mugabo. Yamukozeho se? We, kumukubita nabyo we. Ntabwo mu buzima bwanjye nta muntu wabona ku mugore buriya kirazira. Ngo rero nkwereke. Wa mugabo. Niba ushaka amahoro. Umva. Niba ushaka amahoro. Umva bamwe. Bari mwitungana intoki. Mwitungana intoki. Mworoherane. Mudugudu, ntabwo nakwikora, njye nitwa Tawusi, zo byavuye ntamenyere, ntumenyere. Umva, Tawusi, Ntumenyere. umva, Tawusi. Njya gutura mu mudugudu wawe ariko nta muntu umenyere. Tawusi. Are you sure, Emmanuel? Ibyo ari byo byose. Uyu muvandimwe ntabwo yakwikorera ibi bintu, ubundi urimo uramuhangara. Kera nabaga 1000. Inka yanjye nkunda kureba ibiti. Mwese ubu ni bingahe? None se mba nkora. Imodoka bakodesha angahe? Reka nkubaze ikibazo. Ijambo mu gaciro niyo watega moto. Ngo ayimbere ubu. Oya, umva se. Yemera ubuntu. Umva se. Reka nkubaze. Eh. Urabyara. Rero nawe cisha makeya utamera nk'uyu muntu. Ibi baga ndimo nayitwara. Njye mu munsi. Mba ngo uretse gato. Ntabwo reka. Shaka ntabwo ukore. Ntigukore ushaka. Nyana y'imbwa n'iso, nyana y'imbwa imenya indi. Wambwa we, ari wowe urambaza iki se wowe? Erega buriya abagore akenshi tuba tunabakunda, ariko bafata n'umwanya. Reka ta, urambanye ibintu kugira ngo nyine erega buriya n'utuba twakoranye ahubwo mucanga mukareko. Wowe uzanyereza umugabo wanjye ku mafaranga. Wereka, buriya nanjye ndi umugabo. Kandi ubivanye hano ku muhanda. Ndikubwira nanjye ndi umugabo. Uri umugabo Uriye. wo kwikorera ibi ngibi. Muretse gatoya, buriya mfite imitungo. Wowe mutungo. Buriya ngo hari ibintu ukaba.